ishimwe bakundwa bene data dushimye imana kubwo uyu munsi tujye gusangira ijambo ry'imana riri mu kubara igice ni cya gatandatu ngo itegeko ry'abanaziri uwiteka abwira Mose ati bwira abisiraheli uti umugabo cyangwa umugore niyirobanurisha mu bandi guhiga umuhigo wo kuba umunaziri ngo yiyereze uwiteka yitandukanye na vino n'ibisindisha bindi ntakanywe umushari wa vino cyangwa igisindisha kindi ntakanywe ibyo kunywa by'uburyo bwose byaturutse mu nzabibu ntakarya inzabibu mbisi cyangwa zombi mu minsi yose y'ubunaziri bwe ntakarya ikintu cyose cyavuye ku muzabibu naho kaba kabuto k'imbere y'inzabibu cyangwa igishishwa cyayo mu minsi yose y'umuhigo w'ubunaziri bwe cyuma cyogosha ntikikagere ku mutwe we iminsi yo kwera k'Uwiteka kwe itarashira abo wera ariko umusatsi we uhirimbire mu minsi yose yo kwera k'Uwiteka kwe ntakegere intumbi amen Bibiliya iravuze umugabo cyangwa umugore niyirobanurisha mu bandi guhiga umuhigo wo kuba umunaziri yiyereza Uwiteka umunaziri ni umutambyi ni umuvugabutumwa ni umurwanyi w'ubutumwa bwiza ngira ngo urugero tuzi muri Bibiliya ni Samusoni ariko we ni Imana yari yaravuze ntabwo ari wirobanurishije we Imana yari yaravuze ngo yihanije nyina ntazagira icyo navuka ntazamwogoshe iravuga ngo Samusoni azaba umunaziri Samusoni ko gutangira urugamba n'abafilisitiya ariko atogoshwa atagira ate iyo nkuru murayizi aza kumena ibanga kuri Delila baramwogosha ubunaziri ntibwashira kuko God never fails Imana ntigitsindwa ntibwahise bushira igihe cyarageze baramunogoyemo amaso abanzi hanyuma aza gutakira Imana ati nsubiza umusatsi wanjye gato nkorera abanzi banjye umusatsi nguramera agira imbaraga ashika guza inkingi atura hasi inzu nini yari ifite abantu benshi cyane ngo abo yishuwe umunsi barutaho yari yarishe mbere akiri muzima ataranagurwamo amaso twari kugira ngo twibukiranye umunaziri ariko ingingo nkuru ngo umuntu niyirobanurisha if someone makes choice umuntu nahitamo umuntu nafata umwanzuro akavuga ati mbaye umunaziri yiyereza Uwiteka uwo mwanzuro ufashe ugutere kugira ibyo uhindura niwe yemeze njye kuba pastor niwe yemeze njye kuba umuvuga butumwa niwe yemeze njye kuba umuririmbyi niwe yemeze tunakiriye agakiza uhereye none uhoraho anyandukure mu gitabo cy'abarimbuka nyandike mu cy'ubugingo buhoraho nzabane nawe mu ijuru nufata uwo mwanzuro gira n'indi myanzuro ufata nkunda kubwira abantu ngo habaho imigambi hakabaho n'ingamba habaho plans and strategies habaho ibyo nzageraho hakaba icyo nzageraho kinini kigali umwana agatangira imunsi akavuga ati nzaba muganga yarangiza akavuga ati kugira ngo mbe muganga nzajya niga cyane sinzajya nsinzira nzajya mu biruhuko gutyo nzajya nkunda gusoma ibitabo muri library agatondeka utwo tuntu twose akadukorera icyarimwe kera tukazabyara muganga so niba ufite umugambi wo kuba umunaziri niba ufite umugambi wo kuba umukozi w'Imana niba ufite gira utundi tuntu twinshi wica muri wowe ngo ntiyegere intumbi ngo ntiyoyogosheshe ngo ariko umusatsi uhirimbire ntanywe inzoga ntanywe vino habe ngo no kurya kwa buto rero Imana idufashe hari ubwo abantu bavuga amagambo gusa nta mwanzuro bafashe nta ngamba bafashe yo kugera kuri uwo mwanzuro ariko icyiza basinsiya bumunya kuri uvuge uti niyemeje iki hanyuma uhita unavuga utari koze nzakigeraho nanone ukora indi mirongo ivuga ngo ibi nibyo bizamfasha kukigeraho ibi nibyo bizamfasha kukigeraho Imana idufashe kandi nihagira umuntu upfa akanuka ari iruhande rwe akanduza kwera aziyogosheshe ku munsi wo guhumanuka kwe umunsi wa karindwi aba ariho yiyogoshesha uwo ni umunaziri bari mu kubwira buri umurongo wa 9:13 iri ni ryo tegeko ry'umunaziri rimutegeka namara kurangiza iminsi y'ubunaziri bwe azanwe ku muryango w'ihema ry'ibonaniro atambira Uwiteka ibitambo bye umwana w'intama w'isekurume utaramara umwaka udafite inengeho igitambo cyo koswa n'umwagazi utaramara umwaka udafite inengeho igitambo cyo gutambira ibyaha
n'isekurume y'intama idafite inengeho igitambo cy'uko ari amahoro, n'icyibo cy'imitsima itasembuwe, n'udutsima tw'ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta ya Elayo, n'udutsima dusa n'amabango dusizweho amavuta ya Elayo, bitandukanywe n'ituro ry'ifu n'iry'ibyo kunywa yo kuri byo. Umutambyi abimurika imbere y'Uwiteka, atambira uwo muntu icyo gitambo gitambirwa ibyaha n'icyoswe, kandi atambira Uwiteka iyo sekurume y'intama ho igitambo cy'uko uwo muntu ari amahoro, aturane na ya mitsima, nayo ya mitsima itasembuwe yo muri cya kibo, kandi umutambyi aturane nabyo ituro ry'ifu n'iry'ibyo kunywa ryo kuri byo. Uwo munaziri yiyogosheshe deze umutwe we wejejwe ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, yende umusatsi wari ku mutwe we wejejwe awushyire mu muriro uri munsi ya cya gitambo cy'uko ari amahoro. Muri make izi ni procedure zo kuva mu bunaziri, izi ni procedure zo kubivamo officially. Yiyogosheshe agaruka imbere y'ihema ry'ibonaniro atamba ibitambo. Ngira ngo igihe cyose dukwiye gutamba pe, dukwiye gushima Imana ko turi amahoro. Abagize umugisha barindira mu murimo bakajya muri pansiya bari amahoro, badatukwa, batarisha ubuhamya, baha Imana icyubahiro. Rero abantu kera bararirimbaga ngo genda ubampamagarire basubire ku murimo, maze ubambarize uti ninde wabahaye konji. Hari procedure yo kujya muri pension, hari abageni imyaka, harunanirwa ariko utarananirwa ukabivamo, reka byose bya procedure mu nzu y'Imana, haba protocole. Murongo wa 22 Uwiteka abwira Mose ati bwira Aroni n'abana buti uko aba ariko mujya muhesha Abisirayeli umugisha, muti Uwiteka guha umugisha akurinde, Uwiteka akumurikishirize mu maso he akugirire neza, Uwiteka kurebe neza guha amahoro, uko aba ariko bashyirisha izina ryanjye ku Bisirayeli nanjye nzabaha umugisha. Amen. Ndongenda ndinginza abatambyi na bene data barobanuriye umurimo kugira ngo baduheshe umugisha. Ni Imana ubwayo ivuganye na Mose irambwa ngo bwira Aroni we n'abana be kuko n'abatambyi n'abalewi ngo babwire ngo aba uko aba ariko muzajya muhesha Abisirayeli umugisha kugira ngo mubaheshe mubahe ikimenyetso cy'izina ryanjye ribaheshe umugisha. Ngo Uwiteka abwira Mose ati bwira Aroni n'abana be aba ariko muhesha Abisirayeli umugisha, Uwiteka guha umugisha akurinde. Imana ishimwe. Uwiteka kumurikishirize maso hakugirire neza, Uwiteka kurebe neza guha amahoro uko. Reka nanjye mbibabwire, reka nanjye mbasomere imirongo, nubwo ntarobanuye umurimo ariko mbabwire iki kintu, kandi mbabwire ngo mujye mubibwira abana banyu, mubibwire ba bakobwa n'abahungu dusiga mu rugo gute, bana beza Imana ibahe umugisha ibashoboze gutunganya aka kazi, bayobozi mubibwire abayoborwa banyu, ndabibingingiye. Imana ishimwe. Ikino kintu kirema icyizere mu muntu. Kare najyanye umwana wanjye ku ishuri, mwarimu arambwira ngo maze asigaye yandika ngo ntarangize kwandika, andeba mu maso nk'umuntu undegewe, yarazi ko hari ngiye kumukubita kandi ngiye kumukubita, andebye mu maso nubwo bandambwa nti mukobwa mwiza urabishoboye, humura wowe uri umuhanga ndakwizeye, ariko ntuzongere kurekera kwandika utarangije ibyo mwarimu yaguhaye. Ati amagambo meza arema icyizere mu bantu, reka nyababwire ariko twige kuyabwirana. Mirongo nk'itatu ngo Uwiteka aguhe umugisha akurinde, Uwiteka akumurikishirize mu maso he akugirire neza. Ngiye gutangira mujye musubiramo ngo amen, kandi muyizere mu mutima. Uwiteka aguhe umugisha akurinde, amen. Uwiteka akumurikishirize mu maso he akugirire neza, vuga ngo amen. Uwiteka kurebe neza aguha amahoro, amen. Ngo uko aba ariko bashyirisha izina ryanjye ku Bisirayeli nanjye nzabaha umugisha. Nimubivuge Uwiteka bitugirire, amen. Mana uduha amahoro, uduha umugisha, uduhire izina ryawe ritubeho, mu izina rya Yesu tubitwizeye, amen.